Yes, mbasuhuze kandi mbifurize amahoro y'Imana ishya n'ihirwe mu buzima bari mu majyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba n'iburengerazuba bwaryo, mukomeze kugubwa neza. Ni Mr Jean Ngugu. Ubu ngubu tuvugana twabukereye turi ku rukiko, aho urubanza rwa Bishop cyangwa se Musenyeri Mugisha Samuel agiye kuburanishwa mu rukiko rukuru. Mu rukiko rukuru n'urw'ibanze n'urukiko rwisumbuye rwa Musanze. Mu iroza ikabutura n'ishati y'amaboko maremare niko Mugisha atambutse yambaye. Ibi bintu bisobanuye kubona abapasiteri bangana kuriya, abantu bagiye batandukanye, urukiko rwuzuyemo abapasiteri gusa. Nibyo urakoze Gugu kuba unyakiriye kuri izi kamera za Iris Rwanda TV ndetse na Setora Janvier TV kugira ngo tuganire ku iki gikorwa cyangwa se ku rubanza rwaburanishijwe uyu munsi ku nshuro ya kabiri, ubwo ni mu rukiko rw'ubujurire rwa Musanze, aho Bishop Mugisha Samuel Mugiraneza yari yarajuririye icyemezo yafatiwe n'urukiko rw'ibanze rwa Muhoza. Icyemezo cyavuga ko abafunzwe iminsi 30 muri gereza ya Musanze cyangwa se mu igororo rya Musanze kugira ngo iperereza rikomeze. Uyu munsi rero kuri tariki ya 11 saa 3 nibwo Bishop Mugisha Mugiraneza Samuel yagejejwe ku rukiko rwisumbuye rwa Musanze kugira ngo asobanure ubujurire bwe. Yari agaragiwe n'abunganizi be batatu mu mategeko, barimo Maître Uwizeyimana Jean Baptiste ndetse na bagenzi be birumvikana, ariko hari n'uruhande rw'urega birumvikana n'ubushinjacyaha nabwo bwari buhagarariwe. Ku isaha ya 3 rero neza mu kadomo nibwo iburanisha ryatangiye, akaba ari nayo mpamvu natwe twitabiriye iki gikorwa. Yes, icyo nshaka ngo tugarukeho ni urubanza rwagaragayemo bamwe mu ba bishop batandukanye n'abapasiteri benshi. Aha twagaruka harimo aba bishop nagenderaganyamo amaso, nabonyemo honorable député Bajeni na Musenyeri Ritayadi. Nibyo, hari abakristo benshi batandukanye, ndetse muri abo bakristo ntabwo bari abakristo ba eglise y'abangirikani gusa, ahubwo hari n'abandi baturutse mu yandi matorero. Nk'uko wari ubivuze, hari honorable Bajeni kandi ngira ngo muri ADPR bataba umudivantiste, ariko ni ADPR. Bivuze ngo ntabwo haje abo muri yari gusa, haje benshi bitewe wenda n'ibiganiro byagiye bikorwa kuri Iris Rwanda TV ndetse no kuri Setora Janvier TV. Ibyo biganiro nkeka ko ari nabyo byatumye ku rukiko hakubita kuzura abantu b'ingeri nyinshi. Muri abo b'ingeri nyinshi twavugamo nk'aba bishops bari mu biruhuko by'izabukuru. Twavugamo Retired Bishop Birindabagabo Alexis yari ahari, Retired Bishop Muzehe Rucyana John nawe yari ahari, n'abandi benshi tutabashije wenda kumenya n'amazina yabo, ariko bari bahari, ariko mu buryo bw'amashusho kugira ngo abenshi muraza kuyabona ku mashusho turi buze gushira muri iki kiganiro. Nkuko nari maze kubivuga rero, urubanza rwatangiye rutangira Mugisha asabwa n'urukiko kuvuga impamvu yamujurije icyemezo yari yafatiwe n'urukiko rw'ibanze rwa Muhoza. Yavuze ko icyemezo yafatiwe atanyuzwe nacyo ku mpamvu zikurikira. Yavuga ko ibyaha bamurega uko ari bitatu, reka nabyo mbisubiremo: icyaha cy'itonesha, icyaha cyo kwigwizaho umutungo, n'icyaha kijyanye icyitonesha kirimo uduce dutatu: ni itonesha, urwango, ikene wabo. Urwango ngo n'ubucuti n'ikene wabo, nuko icyo cyaha kivuga. None icya kabiri ni cyo kwigwizaho umutungo. Icya gatatu kikaba icyo kugira umutungo udafite ibisobanuro cyangwa udafite aho ushingiye. Aha Mugisha yabisobanuye, avuga ko atigeze atonesha, ariko ubushinjacyaha icyemezo cy'urukiko cyagaragazaga ko, ndavuga urukiko rw'ibanze rwa Muhoza, cyagaragazaga ko yatonesheje umugore we amuha akazi ko kuba presidente wa Mothers Union. Ni umuryango w'abagore uharanira iterambere ry'abagore, imibereho y'abagore muri diocese y'abangirikani zose, z'abangirikani mu muryango ubamo, kandi ubuyobora aba ari umudamu wa bishop. Icyo rero barakimurega akisobanura, avuga ati njyewe nka bishop naze muri diocese yashyira sanga umudamu wanjye
ashinzwe abakozi human resource muri diocese HCR yari yarahawe uwo mwanya na bishop cyangwa se archbishop Mbanda roha niwe wari wamuhaye umwanya. Mugisha rero akimara kuba bishop bakimara kumwimika uwo mwanya bahise bamuhaye iyo nkoni y'ubushumba n'intebe y'ubushumba. Umugore we ni automatic yahise ahinduka Mothers Union, bivuze ngo kakazi yakoraga yahise akavaho akora inshingano za president w'uriya muryango ushinzwe kumenya imibereho myiza y'abagore ndetse n'abana cyangwa se n'umuryango muri rusange. Aho rero yakanye ko ataritonesha cyane ko uwo yari yasimbuye ari we Archbishop Laurent Mbanda, nawe ari mu nshingano ze nka musenyeri wa diocese yashyira. Umugore we niwe wari Mothers Union. Aha ngaha tunabigarukaho gatoya. Reka gatoya. Na Mbanda yari yasimbuye John Rucahana. Ariete Rucahana rero nawe yari Mothers Union. N'ubu aracyariwe. Mbere ya oya. Oya. Okay. Ni retired yabaye retired avaho ndavuga Rucahana. Nawe yabaye bishop, madamu we Ariete Rucahana aba president wa Mothers Union. Yego. Rucahana nawe yarasimbuye Shamigo Augustin. Shamigo Augustin nawe umugore we Muteteri Yayeri niwe wabaye president wa Mothers Union. Aho rero ntatonesha riwe. Icyo Mugisha yisobanuye gutyo. Icya kabiri twari tukiri kuri bya bindi ikibazo nabajijwe ntabwo ndakirangiza. Kansoze. Mugisha yisobanuye ku kibazo cya kabiri avuga ku bijyanye no gutonesha. Abavuga ko wari umushoferi yahawe cyangwa se yasimbuje veterineri wari ushinzwe gukurikirana inka za diocese. Yavuze ko atamusimbuje uwo veterineri kuko nikigaragara kuko Mugisha yabivuze uwo veterineri umunyarutete na n'ubu ari mu kiruhuko cy'izabukuru kubera ko yarangije kontra ye, ntabwo rero yigeze asimbuzwa icyo gihe. Ahubwo uwo mushoferi wa musenyeri yagiye guhemba abashumba kubera ko veterineri yari adahari. Icyo rero ntabwo ari ubucuti. Abo nibo bavuga ngo yazanye urwango ari mu bucuti. Icyo rero nacyo yakanye ko atari icyaha. Ikindi ku kijyanye n'umutungo yavugaga ko inka bavuga ziri mu gishwati urwuri yaragiyemo inka ze ari urwuri rwa diocese, kandi ko abamusenyeri bose bayoboye diocese yashyira bose inka zabo zaciye muri urwo rwuri. Yewe anavuga ko n'umwe mu bapasiteri Reverend Pastor Umurega Charles Kubwayo mu Kubano nawe afite inka muri urwo rwuri cyangwa se ngo yarazifite mazikuramo. Niko yavuze kandi niwe yandikiye ibaruwa yandikira musenyeri ko ashaka gutwara inka ze. Bivuze ngo inka za Charles nazo zabaga muri urwo rwuri. Uko rero bakomeje babisobanura n'abunganizi Bishop Mugisha Samuel babivuga, ruriya rwuri umuntu wese ubaye umushumba agomba kuragiramo inka ze. Bivuze ngo abashumba bose bayoboye diocese yashyira bagize inka mu gishwati. Yego. Mugisha rero ntabwo ari we byatangiriraho kuba icyaha, kandi n'abandi bose bararagiye muri urwo rwuri. Ikindi kijyanye n'amagi, Mugisha yavuze ko rwiyemezamirimo yasanze isoko ry'amagi rihari muri diocese. Aho abana b'inshuke biga mu bigo by'inshuke bajya babona amagi aturutse hirya no hino. Mugisha rero nk'umworozi wari ufite inkoko nawe rwiyemezamirimo yamuguriye ku magi nk'ubwo agurira abandi. Aho rero nawe yavuze ko atari kwibwizaho umutungo, ko nawe yagurishaga amagi nk'uko n'abandi bagurishaga biterwa na rwiyemezamirimo, aho yashakaga amagi niwe ajyaga kuyafata. Ikindi yavuze ku kijyanye n'imodoka ye. Imodoka yavuze ko yayikuye mu mutungo we, kandi kuba yatundaga umucanga wo kubaka supermarket iri kubakwa imbere ya katedrali, ntabwo ariyo modoka yonyine yakoze icyo gikorwa. Yavuze ati ngewe nka musenyeri nari ndi mu kazi kanjye, iyo modoka ifite umushoferi, umushoferi niwe wayijyanaga akayijyana ku iseta cyangwa se kuri handi bita ku ndege igahagarara nk'uko n'izindi zihari. Rwiyemezamirimo yajya gufata imodoka zitwara umucanga n'ibindi bikoresho byo kubaka, na ya modoka ya musenyeri ikagendamo, noneho umushoferi bamuhemba akafata amaye asigaye akayazanira nyiri imodoka ariwe Sam. Ibyo niko Bishop Samuel yabivuze. Bityo rero ubushinjacyaha butarahabwa ijambo, urukiko rwahaye ijambo abunganizi ba Bishop Mugisha Samuel barimo Maître Nababwiye witwa Uwizeyimana Jean Baptiste. Abisobanura neza nk'uko nari mbivuze, ariko we abisanisha n'amategeko. Avuga ko Bishop
Mugisha Samuel yafashwe anafungwa mu buryo bunanyuranije n'amategeko, ari nabyo byabateye kujurira, kubera ko urukiko rw'ibanze rwa Muhoza rwafashe icyemezo ari uko rwamaze kubona ibimenyetso. Ariko icyatunguye abantu mu rukiko uyu munsi ni uko ubushinjacyaha bwagaragaje ko ngo Mugisha yakomeza agafungwa ngo kugira ngo iperereza ngo rikomeze. Umwavoka we ndavuga Maître Uwizeyimana avuga ati ni gute icyemezo cyafashwe mbere y'uko iperereza rirangira, kugira ngo urukiko rwari kuba ruretse gufata icyemezo rukabanza gukora rya perereza rikarangira. Kuba rero nanone ubushinjacyaha bwongeye gusaba ko ngo iperereza ngo ryakongera rigakorwa, ntabwo ari byo. Biba byarakozwe, icyemezo kiba cyarafashwe, ari nayo mpamvu byabateye kujurira, nuko icyo cyemezo cyafashwe rya perereza bavuga ko ritarangiye. Ikindi yagarutse ku bijyanye n'ingwate, cyane wenda duhere ku bwishingizi. Abishingizi ba Bishop Mugisha Samuel bari babiri. Hari harimo umwishingizi witwa Nikora Muneza, yego, hakaba ndetse na Bishop retired Bishop izina riranshyitse ariko riragaruka, Colin, Bishop Colin, nawe ari mu kiruhuko cy'izabukuru. Abo bishingizi urukiko rwarabanze, kandi itegeko ingingo ya 82 y'itegeko rigenga imiburanishirize y'imanza z'inshinjabyaha ivuga uburyo abishingizi bajyaho. Ariko urukiko rw'ibanze rwa Muhoza ngo rwo rwavuze ko rutemeye abo bishingizi ngo kubera ko nta ngwate batanze, kandi itegeko ritabiteganya. Yego, nibyo umwunganizi wa Bishop Samuel Mugisha yavuze. Bazanye itegeko, urukiko rwishyiriyemo icyifuzo cyarwo ariko kitari mu itegeko, ngo abishingizi ntibatanze ingwate, kandi nta itegeko riteganya ingwate ku bishingizi. Icya kabiri ngo nuko ngo batagaragaje ibyangombwa by'inzego z'ibanze, kandi nta hantu bigaragara ko umwishingizi agomba gutanga ibyangombwa by'inzego z'ibanze. Gusa umwunganizi wa Bishop Mugisha Samuel yavuze ko inzego z'ibanze niba icyo cyemezo cyari kinakenewe cyangwa se bakaba batamufitiye icyizere, bavuga ati uriya Nikora ni umupasiteri, yego, yizewe n'itorero, yizewe n'abakristo, ari ni umwizero. Colini ni umuntu wayoboye Anglikani mu Rwanda, nawe arizewe. Nta kindi kimenyetso kindi, nta yindi ngwate yindi yagombaga gutangwa nk'umuntu ufite icyo cyizere kingana gutya, akaba ari mu kiruhuko cy'izabukuru. Noneho ku bijyanye n'ingwate, ingwate Mugisha Samuel yarayitanze, Bishop Mugisha Samuel yarayitanze, ingana, ibyo byavuzwe n'umwavoka we Uwizeyimana Jean Baptiste, avuga ko hatanzwe ingwate ya miliyoni 60, imitungo ifite agaciro ka miliyoni 60. Kandi urukiko rujya guca urubanza rufata icyemezo rwavuze ko iyo ngwate ni ntoya, ngo yakagombye kuba yikubye kabiri umutungo aregwa, kandi ngo yanyereje, kandi batagaragaza uwo mutungo ukungana. Bivuze ngo audit ya mbere ntigeze isohoka ngo igaragaze ngo umutungo wanyerejwe n'uyu nguyu, none iyo double bavuga bagomba kugira double gute, bashingiye kuki? Basanga nabyo ari uburyo urukiko rwabisobanuye nabi, atari impamvu ikomeye yatuma Mugisha Samuel akomeza kuburana afunzwe. Aha ngira ngo ndamo nsoza mbaza ikindi kibazo, ndagana ku bijyanye no gufungurwa, kuko nabyo yabisabye ko yakurikiranwa ari hanze, cyane ko adashobora gucika ubutabera, ko yagaragaje impamvu. Yavuze ati sinigeze noroka ngifite pasiporo yanjye, ariko ubu ngubu tuvugana nta pasiporo mfite, ubu nibwo natoroka. Yagaragaje ko narwaye, agomba guhabwa umwanya akabona uburyo yivuza ari mu rugo, ariko wenda n'urukiko rukagira icyo rwagenderaho, akajya yitaba n'urukiko, ariko noneho akaburana agakurikiranwa ari hanze. Ahangaha ku mpamvu z'uburwayi umushinjacyaha yasobanuye ko muri gereza hariho n'abandi bantu, kandi n'ubundi bakeneye kuvurwa baravurwa nta kibazo. Ese koko noneho twinjiye mu rukiko nyirizina imbere, amarira yari menshi kugeza ubu umucamanza yavuze ngo inongera kumva muri kujujura cyangwa se muri kugaragaza amarangamutima ndabasohora. Byari byifashe gute amarangamutima y'abantu? Mu rukiko amarangamutima nibyo yarimo menshi cyane, kuko
ibisobanuro byatangwaga n'impande zombi, bwaba ubushinjacyaha, bwaba uruhande rw'uregwa n'abamwunganizi be. Hari naho umwe mu bunganizi be wundi yavuze ati nibyo turabizi muri gereza habamo abavuzi baravura, ariko n'ubuvuzi budakomeye, ubuvuzi budakaze, budafite imbaraga cyane. Ariko nka bishop nk'uwo twunganira yakagombye guhabwa ubwo burenganzira bwe akivuza ari hanze, cyane ko abenshi muri gereza natwe ubwacu dukunda kubabona, abenshi muri gereza dukunda kubabona bagiye ku bitaro kandi bavuye kuri gereza. Bivuze ngo baba bahawe transfer ngo bajye kwivuriza ahari ubuvuzi bufite izindi mbaraga zisumbye izo kuri gereza. Ibyo rero nabyo Mugisha yasabaga agira ngo nawe bamufashe, urukiko rumufashe nawe abone uburyo yajya yivuza ari mu rugo, ariko niba hari n'ibindi asabwa n'urukiko nabyo abisabwe azabyubahiriza. Kugira ngo hari n'undi mwavuka wa gatatu nawe yagarutse ku kijyanye na za nka bavuze. Inka bavuze bati inka, kandi Mugisha yaramaze kubisobanura avuga ati ngewe kimara kwimikwa bampaye inka, bazanye Daihatsu yuzuye inka hariya mu kibuga barazimpa, kandi icyo gihe nazihabwaga n'umushumba mukuru wa Anglican. Nta hantu nari mfite urwuri nagombaga kuzijyana, ariko babwiye ngo bazijyanye mu rwuri ngo hamwe n'izindi. Aha hantu sinari mpazi, naje kuhamenya nyuma ko zagiye mu rwuri rwa Gishwati, kandi ko urwo rwuri rwarimo n'izindi nka z'abandi ba bishops twagiye dusimburana ku kuyobora diocese ya Shyira, ndetse n'abapasiteri kuko yavuzemo n'uriya ku bwayo Charles mu kubona nawe yarafite mwinga. Aha rero tugarutse ku marangamutima wavuze, kandi koko nibyo iyo mu rukiko habayeho kudacubya abantu bagira amarangamutima ku buryo batuma bashobora no kuyobya n'umucamanza n'umushinjacyaha cyangwa se n'umwunganizi, ibintu nk'ibyo ngibyo. Icyo gihe rero perezida w'iburanisha aba afite uburenganzira bwo kubuza abo bantu guteza umudugararo cyangwa se impaka cyangwa se umutekano muke mu rukiko. Ibyo bita mu ndimi z'amahanga délit d'audience. Iyo bibaye rero umucamanza afite uburenganzira bwo guhagarika iburanisha yaburanishaga akiregera, urukiko rukiregera uri uteje umutekano muke agahaguruka akaba ari uburana, ababuranaga bakicara hakaburana wa wundi, ariko arabanza agahabwa ya indi bita niba ari bigasopo mu ndimi wenda désormais Fransa, ubundi bayita mu kinyarwanda cyiza byita ngo ni umuburo. Nyabune kongera kuvuga ndamusohora. Ibyo ndagira ngo nyakubahwa perezida w'iburanisha Frederic Gakwerere yabivuze, avuga ati uwongera kuvuga mu rukiko ndamusohora. Inshuro kabiri arongera abivuga atari uwo ntugire ngo simbareba, ariko wongera kuvuga ndamusohora. Ariko byatumye umutekano uboneka neza, kuko wabonaga abantu benshi bafite amarangamutima aganisha kuba Mugisha ashobora kuba afunzwe mu buryo bunyuranije n'amategeko, cyane ko yirengagijwe urwego inzego ebyiri ziba muri diocese cyangwa se muri Torero Anglikani, kuko habaho urwego bita synode ya diocese igizwe n'abantu batari munsi y'120. Synode bisobanuye, synode ni urwego ruhagarariwe na bishop wa diocese, hakaza umunyamabanga, hakaza abapasiteri, hakaza abashumba, ni benshi, bagira no kuri wa mwarimu mu kanisa. Buri kanisa ifite umwarimu umwe, ku buryo uteranije n'uhagarariye abagore n'uhagarariye urubyiruko, iyo uteranije bakaba hafi 120. Abo bantu bose rero nibo bakagombye kuba barateranye ku nshuro ya mbere, bakiga ku makosa bishop Mugiraneza Mugisha yaba ashinjwa. Ayo makosa iyo synode yamara kuyaha umugisha cyangwa se ntayo babonye, bayamubonaho bakandikira inama nkuru y'abepiskopi mu Rwanda mu Banglikani. Ni 13 ko diocese ni 13, abo nabo ni 13. Nibo bakira rero bya byifuzo bya synode ya diocese runaka. Iyo nama y'abepiskopi nayo ikabyiga, yasanga bya bintu bihama wa muntu, niba icyemezo cya nyuma cyo kweguza bishop runaka wa diocese. Ntabwo ibaruwa yanditswe na kubwayo Charles Mukubano na Kabaragasa bakazandikira Laurent Mbanda, irabaruwa ntiyemewe
gufata ngo ifungishe Bishop Mugisha Samuel. Ese Nuko babisobanura. iyo wari wayibonyeho hari kopi yayo mwamushyize? Kibarwa ntayo ndabona, ariko iyiba ivugiwe mu rukiko bavuze ko bayishyize muri system, ko ari ibaruwa yanditse na, ariko uwayishaka nayibona, ko ndibuka ko ari mugenzi wanjye w'umunyamakuru Ngabo y'abahizi proti wakoze inkuru byose yashira iyo baruwa ya Charles na Kabaragasa akayishyira mu nkuru. Iyo nkuru rero, iyo baruwa rero wayishaka ntabwo yayibura, umpaye umwanya naza kwigushakira wayibona, nta kibazo kirimo. Iyo baruwa yo nta nibanga ririmo, kuko yagiye azarani, kuko bahaye kopi RGB, kuvuga ngo bandikiye Akibishop Laurent Mbanda ari babiri, Kabaragasa na pare wa Charles, kuko Kabaragasa abyara Charles muri batisima, urumva ni parewe, nibo banditse iyo baruwa bayandikira Laurent Mbanda. Laurent Mbanda akimara kuyibona, kubera ko bari bahaye kopi RGB nibwo yatangiye kuza muri audite, ariko nanone igihe hakorwaga iyo audite nabwo Mbanda yasabye Mugisha Samuel ko yegura. Akimara kwegura rero nibwo bamushize mu maboko ataraye kugeza na n'ubu. Mu kwezi kwa kabiri akaba amaze amezi agera kuri 2 ari aho ngaho, ari mu maboko ataraye. Hari izina ryagarutsweho cyane mu rukiko, harimo Charles no gutesha agaciro imvugo ze n'ubuhamya yatanze. Ibyo bavuze ngo ni nuko aho nanditse ntabibona neza, ariko bavuze ni mu gika cya 18 bavuze ko ubuhamya bwa Charles bwivuguruza. Hari aho bavuze ko yavuze ko ngo atigeze amenya ku itangwa ry'amasoko, ngo aho yavuze ngo Bishop yatanze isoko ryo kubaka iriya supermarket batabizi, sinodi tabizi. Yego, aho Mugisha yisobanuye avuga ko iyo nama yabaye, Charles avuga ko yabimenye mu kwa gatandatu. Kwa gatandatu nibwo yamenye ko ngo Diocese yashira yatanze isoko ryo kubaka iriya supermarket, akibaza mu buryo ryatanzwe ntabyumve. Noneho Bishop Mugisha Samuel aragaragaza ko hari inama yateranye mu kwezi kwa mbere, n'indi iterana mu kwa gatatu, hashyirwaho komisiyo ishinzwe gutanga isoko ryo kubaka iriya supermarket. Ntabwo ari, niyo mpamvu yavuze ati ntabwo ari yatanze isoko, ahubwo isoko ryatanzwe n'inama na komisiyo yashizweho n'inama yateranye kuri amatariki 2 mvuze atandukanye. Akibaza uburyo Charles atigeze abimenya nk'umuntu ukoraga muri Diocese. Aha yavuga ati yirengagiza ibyazi, yamenye ibintu mu kwa gatanu twatangiye kubaka gute, kandi inama zarabaye imbere yaho amezi 3 ashize. Ati ibyo ni ukwirengagiza, akagaragaza ko hari aho yabivuze mu buhamya bwe, avuga ati ubwo buhamya nta shingiro bufite. Aha nawe navuze ku bujyanye n'inka ze. Charles yanditse ibaruwa asaba ko inka ze yazikura muri Sunrise. Bivuze ngo hari inka za Bishop Samuel Mugisha, hari n'iza Charles. Yego, no mu Gishwati harimo n'iza Charles. Yandikiye ibaruwa asaba ko inka zazikuramo. Kuki we avuga ngo inka zanjye zagiye mu Gishwati, kandi we nawe azifitemo, kandi izo zanjye nimara kuzihabwa nshimikwa mu bazijyanye yarimo. Shobora kuba ari mu bazijyanye, kuko ngiye Musenye ntabwo nigeze njyana inka mu Gishwati. Hari abazinjyaniyeyo. Tugana ku musozo, saa 5:45 nibwo umucamanza yavuze ngo urubanza rurapfundikiwe, ruzasomwa ryari rero? Urubanza rwapfundikiwe nibyo ku isaha y'isa 5:45 umucamanza amenyesha impande zombi, uruhande rurega ubwo n'ubushinjacyaha n'uruhande ruburana ubwo ni Bishop Mugisha Samuel n'abunganizi be, ndetse natwe twari indorerezi mu rukiko mu ruhame, kuko urubanza bundi ruburanishwa mu ruhame, keretse iyo byasabwe n'ababuranyi ukaburanishwa mu muhezo, ariko rubanza rwo rwaburanishijwe mu ruhame. Bivuze ngo natwe twabwirwaga ko urwo rubanza rupfundikiwe, ariko ko ruzasomwa ku itariki ya 17, ubwo ni ku isaha y'isa 9. Saa 9 zuzuye. Ni Sector Janvier TV, mujye mukore subscribe, like, share ndetse na comment. Muri kumwe na Iris Rwanda TV, mujyeho mukore subscribe, like, share na comment, kugira ngo ku cyumwe kuwa mbere 17 saa 9 zuzuye tuzongera tubabwire ibizaba muri urubanza rw'ubu. Ese Mugisha azataha, ese arakatirwa, ese bizagenda bite? Muri commentaire zanyu namwe muraza kutubwira, mwe mubyumvise mute, mukurikije uko bisobanuye murabyumva mute. Ako seto
tutarasoza dusoreze kuri aka kantu Mm. umugore wamugisha Samuel hariya kubona umusenyeri mu roza wabonaga ameze ati Madame Bishop Mugiza Samuel ari we Jackie yavuze ati uko namubonaga buriya amezi abiri ni menshi amezi abiri ni menshi ashobora kuba wenda iminsi ya mbere byaramugoye iya kabiri bikamugora umunsi wa gatatu bikamugora n'uwa kane bikamugora ariko burya umuntu aba afite intimba yamushenguye kuko kuba barasuga uwo rurira ariko ikigaragara ni uko amaso yabonaga abantu yabonaga hariya uburyo yumvaga ukuntu umwuka w'abantu uko bavugaga ngira ngo nicyo cyamurimaga n'umutima nicyo cyamurimaga umutima ngira ngo icyo washatse kubaza kubera iki yamubonaga mu iroza ntahinduke ukundi kuntu buriya kwihangana bibaho ariko na bariya abantu burya abantu bakuriye inyuma ubona ko abantu bagukomeje ngira ngo ni nacyo babonaga izo mbaraga yari afite ubwo buriya iyo atagira umuntu umuherekeza ho yari kumva ko afite ikibazo ariko kubona abakristo bo hasi b'abadamu baba muri Mothers Union bose bamuri ruhande ntabwo baturutse Kigali benshi cyane Kigali abaturutse Rubavu baturutse hirya no hino noneho hataboneka babandi babiri gusa muri diocese yashira haburaga akabara gasa na Charles Kubwari abandi bose baboneka ukibaza impamvu Seto tugushimire wakoze cyane kuri kandi ndabashimiye cyane murakoze yes twari kuri kwiko rukuru rwa Musanze ni rukuru rwa Musanze rwisumbuye rwa Musanze naho urubanza rwo kubanishirizwa asubwo tugite ni mu mizi cyangwa ni ubujurire gufungwa n'ifungura no ni ukujuririra icyemezo cy'ifunga n'ifungura cyafashwe n'urukiko rw'ibanze rwa Muhoza rwamufunze iminsi 30 y'agateganyo niyo minsi 30 rero yajuririye kugira ngo aburane ari hanze ni Mr Jean Ngugu ni ko Central Janvier turabakunda kandi turabashimiye nyaboneka muri abakunzi bacu muri ndashikirwa kandi turabemera uzajye mukomeza gukurikirana ibiganiro byacu murakoze cyane ibihe byiza murebyeho hari icyo kandi yambaza